Nkuko urimo kubibona kuri iyi foto biratangaje cyane urimo urabibona nyine umunyamakuru kugiyegize gutya agiye kwandika ngo amanota by Dani nanone ahita yandika ati amanota slash ahita yandika ati Dani Vumbi Ese nindiri mukeshe Dore nanone riri yashyize hanze yitwa amanota igaruka ku musore waryoheye mu rukundo indirimbo rero ikabije ikurikiriza izindi z'uyu musore zakunzwe zirimo confirm my type n'izindi zitandukanye n'amakuru menshi atandukanye tugiye kugezaho by'umwihariko rero yose akaba aryoheye amatwi nk'uko bisanzwe bigenda mu mpera za buri weekend ikinyamakuru cyacu ingenzi online tubagezaho urutonde rw'indirimbo cyashyize abahanzi barimo abamaze kugera ku rwego rwo hejuru rukomeye n'abakizamuka ikigamijwe rero ni ugutanga umusanzu mu iterambere ry'umuziki no gufasha abadukurikira kuruhuka no kunogerwa n'impera z'icyumweru kuri inshuro rero abahanzi batandukanye bakoze mu nganzo batanga ibihangano bishya nk'uko bisanzwe rero twabahitiyemo indirimbo nshya z'abahanzi bo hanze y'u Rwanda yaba muri Afurika no hanze yayo bakoze mu nganzo n'indirimbo zigaragara ku musozo w'iyi nkuru Kumwanya mbere mu bahanzi batunguranye witwa Marina yaramaze igihe kinini cyane adakora ariko rero si indirimbo yitwa Avec toi ubwo ze mu Kinyarwanda ni ngwe cyandaje mbikubwira Indirimbo ya Marina warumaze igihe kinatumvikana mu muziki nyarwanda muri indirimbo rero abayishyize mu mwanya w'abantu bakundana ariko abantu bagahora bashaka kubateranya bavuga byinshi umunsi ku wundi twakomeje ni ukuvuga ngo hari n'indi ndirimbo iyo yanansekeje ni ukuvuga ngo nk'uko urimo kubibona kuri iyi foto biratangaje cyane urimo urabibona nyine umunyamakuru kugiyegize gutya agiye kwandika ngo amanota by Dani nanone ahita yandika ati amanota slash ahita yandika ati Dani Vumbi Ese nindiri mukeshe Dore nanone riri yashyize hanze yitwa amanota igaruka ku musore waryoheye mu rukundo indirimbo rero ikabije ikurikiriza izindi z'uyu musore zakunzwe zirimo confirm my type n'izindi zitandukanye n'amakuru menshi atandukanye tugiye kugezaho by'umwihariko rero yose akaba aryoheye amatwi Amanota by Dani nanone n'indirimbo cyashya Dani nanone yashyize hanze yise amanota igaruka ku musore waryoheye mu rukundo indirimbo rero ikabije ikurikira izindi z'uyu musore zakunzwe zirimo confirm my type n'izindi zitandukanye hanyuma rero Dani nanone ariko gushyira hanze album we yise iminsi myinshi ari nayo ya mbere hanyuma rero nyuma y'igihe kinini cyane akora umuziki gusa akaza kuhagarika nibwo yagiye ku ishuri rya Nyundo riherereye Muhanga araryiga neza cyane abo Muhanga ibi bikaba byaratumye nyine yadukore yadutayemo yadukaraza karawundi urimo urayibona nyine reka nkore kuyumveho gato Dani Vumbi yashyize hanze indirimbo nshya yahimbiye Perezida Kagame agaragaza ko ari umuhigo yahiguye mu rwego rwo kugaragaza ibikorwa yakoreye abanyarwanda n'impamvu zo kumutora mu matora ateganyijwe muri Nyakanga uyu mwaka Dani Vumbi rero agaragaza yuko yari kuyikora mu mwaka wa 2017 ariko rero ntibimukundire indirimbo rero yagiye hanze ku wa kane tariki ya 13 Kamena 2024 umujyi mukuru w'igihugu ari kwitegura gutangira ibikorwa byo kwiyamamaza bizatangira ku kibuga cya Busogo mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda ku wa gatandatu tariki ya 22 Kamena 2024 mu buryo rero bw'amajwi y'indirimbo yakozwe na Loda naho rero amashusho akorwa na Faizo Paul Dorengi hanyuma akaza indi ndirimbo nayo yitwa iyo twicaranya remix urumva ari bande yitwa bwiza hamwe n'uwitwa Eric Senderi International Hit Eric Senderi International Hit mbega amazina ni menshi cyane indirimbo rero isubiyemo aho yari yarakozwe kera na Senderi wenyine muri ndirimbo rero abahanzi bagaragaza ibyagezweho bakavuga yuko nyine iyo bicaranye n'abandi bavuga ku byubaka u Rwanda bishimiye bakaririmba hanyuma bakabyina nkuko njye nawe tujya tubikora muri indirimbo rero abahanzi bavuga yuko ibyagezweho bikwiriye kugubwa kubungwabungwa cyane cyane bihereye ku rubyiruko Senderi rero yabwigiye ko abahanzi bose bahurije ku gitekerezo cyo kuyikora bakajya muri studio kwa Kizi bagafata amajwi ndetse nyuma y'amashusho bakayafata nayo urimo urayibona se cyangwa nayibona twagiye
tugaruka ku ndirimbo nayo yitwa Kabando. Ese bano bahungu kuki batanditse zawo bakajya gushishura na Kabanda? Harya bayibyina bate? Bayirimba gute? Reka tubanze tubyumve ho gato. Nindirimbo cy'umuhanzi Victor Rukota na aririmba agaragaza ibikorwa bitandukanye bya Perezida Paul Kagame yakoze mu myaka 33 ishize ayobora u Rwanda. Yemuhu oruhari. Yes, iyo tubyumva, iyo tubibona ni ibikorwa nyine tubona His Excellence akwiye icyubahiro. Yes, twakomeje yayikomeye kuya Isabelle Esperance wayimbye mu myaka yayikomoye kuwitwa Isabelle Esperance wayihimbye mu myaka yo hambere. Victor yavuze yuko nyine ari nk'ishimwe yageneye Paul Kagame kuko ubwe nta kindi yabona mu itora kubera ibikorwa by'indashyikirwa bye ku gihugu n'abagituye. Wa mugani satamuhaye ku mpano yaremanwe yamuhije. Reka dukomezanye, nzatora Kagame ni yandese. Nyirinyindi nawe yagize gutya akora indirimbo, urumva Nyirinyindi yitwa Gise Nyirinyindi, kari umuhanzi usanzwe ari umwe mu bahanzi gakondo kuri ibihangano byiza cyane byitsa ku rukundo n'umuco. Indirimbo rero igaruka ku bigwi bya Paul Kagame akavuga ko yiherereye azamutora, ubundi saruta azamutora twese ku gipfunsi niyo ntero. Yesu uyu musore rero usanzwe yitwa Nyirinyindi Inyas akaba yaramamaye cyane mu ndirimbo nka mutore cyane mutore cyane. Reka ngure kuyumve. Yahimbye ubweshyikiraga Perezida Paul Kagame mu matora y'umukuru w'igihugu yo mu 2017. Uretse ibyo rero akunze kwifashishwa mu birori by'ubukwe bwa benshi baba bashaka ko biryohera ababyitabiriye urwenya rwe mu misango y'ubukwe rutuma bari mu birori bose bizihirwa. Indirimbo rero yitwa Nzatora Kagame nayo ni ya Nyirinyindi. Reka uyumveho gato. Hanyuma indi ndirimbo nayo yasohotse ejo bundi yitwa Paul Kagame yongeye yemeye akaba yarayikoze. Uyu nguyu yitwa Kaligombe, umuraperi City True Kaligombe yishyize hanze agaragara amashusho y'indirimbo yise Paul Kagame yongeye yemeye 2024. Yihimbye nyuma y'ibyishimo yigize kimara kubona ko Perezida Paul Kagame yatanze kandidatire ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Ariko se abo bitashimishije ni twese rwose ni ku mutima. N'indirimbo yagiye hanze rero mu ku itariki ya 6/2024 nyuma y'uko komisiyo y'igihugu y'amatora NEC yari yatangaje ko Perezida Paul Kagame, Frank Habineza na Philippe Mpayimana bemerewe by'agateganyo kwiyamamaza kuyobora u Rwanda. Ariko rero ubu ngubu bakaba baramaze gushyirwaho nk'abakandida ntakuka ubu nyine nibabandi batazahinduka. Indi ndirimbo ese ko mbona ari nyinshi turazivamo. Indi ndirimbo yitwa Twumvane, indirimbo ngo iki? Yes. Umuhanzi Bigirimana Moise uzwi nka Nikan usanzwe akorera umuziki we ku mugabo n'i Burayi mu Bubiligi yishyize hanze EP yitwa Extended Play. EP ye yise 1-2-3 ni EP igizwe n'indirimbo eshatu zirimo yise 1-2-3 yanayitire nyine, hanyuma yitwa Call yahuriyemo n'uwitwa Ox ndetse na Moula. Uyu muhanzi rero usanzwe ari umuproducer muri studio yitwa Ghost Production na label ye yitwa Interior Records. Yavuze yuko EP iri indirimbo zishingiye ku rukundo, ati n'indirimbo zigaruka ku buzima busanzwe ariko rero cyane cyane urukundo, cyane cyane ko ari rw'umuntu yavuga ko isi ishingiye kuva yaremwa. Yasabye abakunzi be gukomeza kumva indirimbo ze ku mbuga zitandukanye nka YouTube, Spotify n'izindi nyinshi. Mu gihe amaze mu muziki amaze kubona indirimbo zirenga 33 ndetse bigaragara yuko afite inyota yo gukora kuko nyine asanzwe ari umwe mu baproducer bakorera bamwe mu hanze nyafurika baba mu Bubiligi. Yaze indirimbo se ubundi azikina we? Tuzitaruke twikomereze. Hano ndi kuhabona indirimbo yitwa A Better Man, hakaba n'indirimbo yitwa Expo Man. Ese bose niba ex beta ex ngayo nguko rero ni byinshi bitandukanye. Reka igice cya mbere iki kiganiro nyizuri zangaha turaza gukomezanya mu makuru agezweho. Ciao ciao.